Ushobora kuba urengeje Ndomoye nk'umwaka. n'umugabo. Umugabo ati: "Umukobwa, bimeze bite?" Uvuye gusenga? Ntabwo yaranze, nanjye simuzi. Arambwira ati: "Imana igukoreye igitangaza, ubonye umugabo." Gusa mwawe urebe ugisohoka gusenga. Ubonye umugabo. Uzi ko yambwiye ibintu byose byambayeho kandi Warabimubwiye se? atanze hoye. Hari undi muntu wabimubwiye? Ntawe. Nahise Imana, uyu muntu ni umuntu w'Imana. Cyangwa Ubwo akoreshwa buriya n'amashitani. Impamvu ntaje Wasanga ari shitani. Impamvu ntaje muri koperative, nari mfite bibiri, mba ndayamuhaye, yaramanuriye. Niyo Ndayamuhaye. mpamvu baraguhamagaye bakakubura. Umuntu avuga ngo ubonye umugabo we akabura cyane, umugabo ni uwa mbere. Nanjye wazareka Ariko umupasiteri nkakwihera we. We nta kibazo ufite? Njyewe si buriya ibintu byo gusenga, weho ibyo gusenga Hari umuntu waje. Ukamuha n'amafaranga Erega yawe. nta nubwo hari undi mukobwa, reka nshuti yanjye None nawe. se wemera ukabona umugabo amafaranga ntuyatanga, amafaranga afite ni ngombwa byaje.